Blog Talk Radio. Bakunzi ba radio iteme nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba turi ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa cyenda umwaka w'2021 ikiganiro ni uyu munsi tukaba rero mukaba muri kumwe nako nk'uko bisanzwe na Jean-Paul turayishimye ndetse afatanyije muri iki kiganiro na Benon Ngombwa nk'uko mumaze kubimenyera. Ni mu kanya rero tukaba dutangiye ikiganiro cyacu. Radiyiteme wumve radiyiteme ni radio yacu ni radio yanyu radiyiteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda cherchez radiyiteme écoutez la radiyiteme c'est notre radio c'est votre radio la radiyiteme c'est le centre et la source le moteur la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Nongeye mbahe ikaze bakunzi ba radiyo iteme ndetse by'umwihariko bakunzi b'ikiganiro uyu munsi. Ndagira ngo mbanze nisegure ko tutari kumwe kuri uyu mugoroba na Majoro Mupende Mike kubera impamvu zitaturuteho, akaba yagize impamvu zatumye ataza mu kiganiro kuri uyu mugoroba, ariko gahunda twayiteganyije mu yindi minsi ya vuba. Ibyo tuzaganira rero ntibisaza, tuzabigarukaho ubutaha. Muri ikiganiro ariko kuba ari mu Rwanda bihuye na tariki ya mbere Ukwakira. Tariki ya mbere Ukwakira ni tariki ikomeye cyane mu mateka y'u Rwanda, ikomeye cyane ku bantu b'ingeri zose ndetse abanyarwanda bose. Ari uwemera yuko intambara ya 1990 yari ikenewe cyangwa se yari ishingiye ku mpamvu zifatika zikwiriye, cyangwa se n'uhakana niba cyangwa se temera ko yari ikwiriye, uyu ni umunsi mu mateka y'u Rwanda ukwiriye guhabwa agaciro cyangwa se ni umunsi umarika bimwe mu byaranze amateka y'u Rwanda ndetse ukomeye cyane, kimwe na za kamaramaka, kimwe na za kudeta, kimwe n'izindi minsi ikomeye yabaye mu gihugu. Ndetse uyu munsi ukaba ari warazanye cyangwa se waratumye abantu cyane cyane ku bantu bavuye muri RPF n'abandi ndetse basabaje RPF yasanze mu gihugu, byatumye habamo perspective ebyiri
mu mibonere cyangwa se mu ko babona ubutegetsi bw'u Rwanda n'impamvu zo guharanira ubutegetsi mu Rwanda. Ibyo ndabivugira ko hari bamwe bavuga bati intambara yarabaye FPR yari ifite koko impamvu zo kurwana, ariko none se ibyo yari yarasezeranyije koko byabayeho, cyangwa se impamvu yaravuze ko iriho irwanya nizo zagaragaye nizitwereka ubu ngubu, ese kuba ishobora kuba yaravanye cyangwa se yaratesutse cyangwa se itarigeze cyangwa itarigeze nda n'umugambi wayo motere wa RPF cyangwa umutima wayo utarigeze utekereza yuko ibyo uharanira cyangwa uvuga ko uharanira bitari ku mutima, byatuma hari tuvuga ko ibyari mu Rwanda yari paradizo bitari bikwiriye kunengwa cyangwa se ngo byatuma abantu bafata izindi nzira zo kugira ngo baharanire kugera ku byo bavugaga ko bitaboneka bakeneye kandi nk'uburenganzira bwabo. Ibyo byose rero turaza kubigarukaho muri iki kiganiro. Muri iki kiganiro kandi ndaza kubibuta gatoya ingingo munani, zari umunani, baza kongeraho iya kane, iya cyenda zo kurwanya, nako zavuga ko ari programme politique ya cyenda yo kurwanya genocide, ariko programme politique ya FPR. Ntabwo turi bitindeho, ntimugire ikibazo, turabinyuraho twihuta kuzisoma gusa uko zanditse, maze muze kureba namwe uko FPR yaturindagije. Muri ikiganiro kandi idamange Madame Yvonne Iryamugwiza idamange yakatiwe imyaka 15 aregwa ibyaha birimo guteza imvururu, birimo ngo kuvuga ibintu by'ibihimbano cyangwa se ngo kuba ngo ibinyoma ngo gupfobya genocide. Ariko ikintu cyantangaje nuko mu bamuciriye urubanza cyangwa se urukiko rwamuciriye urubanza ari rumwe rucira ngo abantu bitera bwo ibyaha mpuzamahanga, banavuga ko yahungabanyaga cyangwa se yashobora guhungabanya umudendezo w'igihugu. Ndabigarukaho yenda ibitura bitindaho. Rwigara Asinapo kesi n'uyu munsi kesi y'umuryango we kubujura leta irimo ishaka gukorera umuryango we. Ubu munsi ubutabera cyangwa se ubucamanza bwavuze ko rukijije urubanza, rukiza uburanza ababuranyi, rukiza bavuga ko baruciriye ngo bacire urubanza mu ruhame. Ariko muri audio twumvise nuko nta nubwo byari mu ruhame, ahubwo byari mu muhezo. Iyo abantu basabye kubonera mu ruhame babikora mu muhezo, ariko nabo kubera ko bazi ko ari abanyamaguye bakagira bakavuga bati twarusomeye mu ruhame, mu ruhame rwa hehe? Ariko noneho ibyo si byo nshaka gutindaho, ndashaka kugaruka. Hari abantu benshi nagiye mbona bavuga bati ubutabera bwabonetse kwa Rwigara batsinze urubanza, ariko mu by'ukuri ubundi hari urubanza bari bafite. Tujye tujya hariya tuvuge ngo bamwe bavuge bati genda dusimbuke tunywe champagne tujye urubanza, ubundi hari urubanza bafite, bakabaye baburana urubanza urwo arirwo rwose. Ibyo nabyo turaza kubigarukaho na Benon Mukanya. Ndagira ngo hari benshi mwagiye mubona ka audio ka Pastor Ezra Mpyisi yagiye yavuze kagiye gakwirakwira kuri ku mbuga nkoranyambaga. Ni gace gatoya cy'ikiganiro akoreye ku ishema ya Ishema TV ya Cyuma Hassan Diedone. Ndagira ngo mbanze mikaze mugenzi wanjye ahangaha muri studio, noneho nimara kumwakira turaza kugaruka kuri aya maudio nababwiye, noneho tuze dutangira ikiganiro cyacu nyirizina. Ariko reka mbanze numve ko Benon tumufite gatanu kuri gatanu muri studio. Benon uranyumva?
urakoze cyane ndakumva Jean Paul uretse ko numva gusa nk'uwisubiramo sinzi niba nabandi ariko babyumva komeza baza kutubwira ndibaza ko genda kumva areka abandi tubaze ko bazenda baraza kutwandikira ariko genda numva nkumva neza cyane uranyumva neza nta kibazo ndakumva ariko mukanye gitangira numva gusa nk'uwisubiramo ariko ndumva bihagaze okay That's wonderful. Ni byiza ko bihagaritse. Ubwo rero ngufite kandi n'icyo kibazo cyaba gikemutse. Ndagira ngo dutangire ikiganiro cyacu mu kanya gato cyane ndetse ni nonaha ndagira ngo mpite nguhe ijambo mu kanya gusa ndashaka kugira ngo tuze kumva aya ma audio ajyanye na n'ikiganiro nk'uko nari maze kubivuga ariko mu gihe ntarayajyaho Benon ndagira ngo dutangire kuri uyu munsi w'ejo umunsi w'ejo ndavuga ejo jyewe ariko bamwe muri mwawugezemo ni tariki ya mbere ukwakira iki gihe uyu munsi mu 1990 inkotanyi zateye u Rwanda zitera u Rwanda zifite imigabo n'imigambi yigishijwe mu bukadire mu nzira ya kadaship iyindi imigabo n'imigambi yigishwe ikoresheje inzira za radio muhabura no mu bukangurambaga butandukanye ariko benshi kugeza uyu munsi baravuga bati ari amaguru abasirikare bashitse ari ababaye ibipfamatwi ari abavuye mu amaso ari abari ku magare uyu munsi yewe n'abatari kuri ayo magare bameze nk'akabarebe na nyamvumba bambaye impeta ziri aho ngaho umwe bazireba zikabatera n'iseseme bakavuga bati wanazijugunya uyu munsi nabo ntitwabibagirwa ko barabireba bakazunguza umutwe ariko babuze yenda ubutwari gusa kuvuga bati ibi ntabwo ari ibyo twarwaniye ndetse nashidikanya ko n'umuntu nk'akazura uretse yenda uyu munsi yavuga ati mfite ibyo nicayeho uyu munsi banterera saluti ingabo zose uretse Kagame banterera saluti bakanyubaha ngafungurirwa imiryango nkagira ibyo ngenerwa nk'umuyobozi mukuru w'ingabo na General Foster ariko iyo ageze mu rugo iyo ageze iyo ari mu modoka iyo abona nk'ibyo turibuze kuvuga mu kanya by'aba bantu basenyerwa iyo abona izi manza zicibwa muri ubu buryo n'uburyo inkiko zikoresha guharasinga abaturage ndizera ntashidikanya ko avuga ati reka nsubize amaso inyuma harya twarwaniye iki ndagira ngo nsome nirukanka point program cyangwa se imigabo n'imigambi RPF yari ifite kugarura ngo ubumwe mu banyarwanda restoration of unity among Rwandans nukuvuga ngo aha ntibanavugaga ko ari uku promoting ubumwe ahubwo ni cross restoration n'ukubera ko ubone ukuvuga ngo bwari bwarazaha icya kabiri kurengera ubusugire bw'igihugu ndetse no kugira ngo abaturage babeho mu mudendezo umutekano w'ibintu nako waba ubwabo ndetse n'ibintu ntabwo uyu munsi nta gihe cyiza cyo kuvuga iki kiganiro Bwana Benan cyane cyane mu gihe ubona uburyo umutungo w'abaturage cyane cyane uriya mudamu ndibuze kugarukaho basenyeye atwite umutungo wa Rwigara basahura uyu munsi ku tariki ya mbere bakaba bakora ibyo bintu babizi neza ko ari ubusahuzi nta mitungo atari imitungo ya FPR cyangwa ya leta atari kuvuga ngo ni imyenda iri legitime ibyo byose biri muri iyo ngingo ya kabiri yenda defending the sovereignty of the country byo nakwemera ko ifite sovereignty imipaka yayo irarinzwe imipaka yayo igihugu ntabwo cyatakaje ibintu runaka n'ikigeze giterwa ngo ginene n'ibindi bihugu cyangwa se ngo cyamburwe teritwari ibyo yenda twabyemera ariko kuba ngo to ensure security y'abantu ni mutungo yabo icyo ngibyo ndaza kugira ngo urabigarukaho cyangwa nawe uragira icyo bivuga ko byarangiritse ijana ku ijana establishment ya democratic leadership nawe mumbabare mumbwire
ngo gushyiraho inzego za demokarasi cyangwa se imiyoborere ishingiye kuri demokarasi ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi ntagende buvuge kuri ibyo icya kane ngo promoting economy ubukungu guteza imbere ubukungu bushingiye ku mutungo kamere w'igihugu ibyo ntabyo mvuga promoting the economy based on the country's natural resources icya gatanu ngo guca ruswa mu gihugu elimination of corruption favoritism ibintu by'ikimenyane kana kamama noneho na embezzlement of natural resources n'ubusahuzi kwiba imitungo y'igihugu nga bya rubanda none turashaka kumbwira ko ibyo bintu byose ari ruswa nubwo yenda itari mu nzego zo hasi cyane ngo mu buryo bugaragara abandi bafunga akabirukana ariko ruswa irahakomeye iyo mwumva umuntu barura nako umugenzuzi wa leta avuga ati miliyari na miliyari za leta ziramburwa ariko nta audite nta ibyo dukoze ababiryozwa ntibajya babibazwa mu nkiko ikimenyane ese hariyeho kumwavuga ko kazi gahabwa ugakwiriye cyangwa ni ukumenya uzamenya gusimbuka kurusha abandi hanyuma promoting social welfare imibereho myiza murabizi neza ko abanyarwanda iyo bagiye kubivuga cyakora ha FPR yavuga ati mitwere ariko murabizi ko imibereho myiza mu Rwanda yapfuye mbere rugikubita ihereye kuri uburenganzira bwa muntu aho badashobora no kugira ngo bihingire ibyo bashaka byo bibaba bijyanye n'ubushake bwabo cyangwa se n'ibyifuzo byabo n'ibindi byinshi imibereho myiza ishingiye kuri byinshi ntabwo ari ikintu kimwe icyo bita rero welfare ko bateje imbere banza ngo ari mitiweli ahari simbizi ibyo nabyo ni icya gatandatu nacyo cyapfuye n'uyu munsi nkibaza impamvu FPR yaba ikirwaniga kuri izi program ngiye mbaza narabihinduye ko navuga nibi bazabitubaza ariko se ninde wabibaza iya karindwi kuvanaho impamvu izo ari zo zose zituma abantu bahunga igihugu ndetse no gucyura impunzi mu bihugu mu gihugu cyabo cyazo n'uyu munsi baravuga ngo aho ziri bazihungete bazice ziri hanze ndetse ari nako ari ubutabera inzego za leta z'umutekano zakagombye kuba ari umutekano nazo zongera impamvu zo gutuma abantu bahunga eliminating causes of fleeing the country and returning Rwandan refugees back into the country ibyo byose yari ingingo ya karindwi iya munani guteza imbere umubano n'amahanga ngo ushingiye ku bwubahane ndetse n'ubuhahirane n'inyungu rusange cyangwa se inyungu bahuriyeho beneficial economic exchange mbese ubuhahirane ibyo byose murabizi ko uhereye ku bya hafi byose murabizi ko ariho igihugu cyapfiriye mubano bafitanye n'ibihugu by'ibituranyi Congo ni intambara bahora baterayo buri gihe Burundi ubaragerageza gusana ariko nabwo ntibifatika muri Uganda imipaka irafunze ibyo byose koko abantu bagombye kuba bakivuga fighting genocide and its ideology ngo kurwanya ibyaha bya genocide ndetse n'ingengabitekerezo yacyo ibyo bintu byose na kimwe FPR yakoze ariko Benon mbere y'uko nza kuri Damange reka nguhe ijambo kuri ikintu cya FPR mbivuga kenshi ariko uyu munsi turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi turabivuga uyu munsi ari abantu bari mu tugare yewe ushatse na nyamvumba bamushyira mu bari mu tugare ushatse wafata akabarebe ukamufata nk'intama ikururwa cyangwa ihene intama ni nzima kabarebe wenda bo bamugiranye n'ihene ikururwa bajyana mu murunga aho bajyana aho bagiye aho bajyanye hose ukibaza abo nabo wabashyira muri iyo kadere y'abantu bari muri wheelchair bicaye bari bimuga bamugajwe mu bwonko iyo urebye ya ideology ibi migabo n'imigambi bavugaga uyu munsi abo bantu bose nkubwira n'abandi ntavuze ni benshi cyane abapfuye basambuka akabagira aho ngabo barahara ariko nabo ni ukubaho utariho
navuze kazura wenyine ko ndashaka kubana n'abareba ba Mubaraka n'abareba abandi bose bari mu myanya y'ubutegetsi babaye bingira birirwa bavuga ngo bafunzwe ngo kubera ko batashye ubukwe. My goodness, iyo barebye ibi bintu bumva koko ibyo byigishaga indirimbo baririmba beno nshobora kuvuga bukira bugacya. Reka nguhe umwanya nawe unyure kuri izi nshingano cyangwa se iyi disappointment, total disappointment yabaye muri iki gihugu. Aba basirikare barwanye bavuga ko dore ibintu umunani yatenda bayongere bageze Kigali, dore ibintu umunani dushyize imbere kandi tugiye guharanira no kubigarura mu gihugu. Ibyo byose wagira ngo icyo batubwira ko baravuga bati watugeza ku butegetsi ibintu akaba ari byo tugira programme zacu politike, ariko mu rwego atari ukubivanaho ahubwo ari ukubyimakaza. Ruswa imakabaza ruswa, ubuhunzi, ikimenyane n'ibindi nk'ibyo. Benone ikaze kandi uhite ukora nawe igitekerezo cyawe kuri FPR ni itariki ya mbere muri rusange. Urakoze Jean Paul. Uyu munsi icya mbere mbanza kugira ngo mpereho mu by'ukuri ni ukugira ngo mbaze mvuge ko igikorwa cyabaye uyu munsi cyo kugira ngo habe gutera leta ya Habyarimana kiri legitimate nicyo kintu naheraho kugira ngo nsobanure ko mu by'ukuri cyari yenda kitemewe n'amategeko yo mu Rwanda, ariko cyari ikintu giturutse mu by'ukuri mu ndwara igihugu cyari kimaranye igihe biturutse mu miyoborere mibi yari iriho. Noneho rero iyo mikorere mibi iri mu byatumye iki gikorwa cy'uyu munsi kibaho cyo gutera igihugu. Ibyo leta Habyarimana yitaga ko ari ibikorwa by'urugomo batewe n'abanyamahanga uko babyitaga kose, ariko mu by'ukuri umuntu wese wari uzi ko abanyarwanda bari bamaze imyaka 30 mu mahanga ari impunzi batemerewe kuba mu gihugu cyabo arabizi neza ko ari igikorwa mu by'ukuri cya legitimate. Ntarajya kure nabanza kubwira abantu benshi babanibaza ngo boya ni bibi kuba abantu barateye igihugu byarage, nibwira ko ikintu cya mbere ijapo ibi biba bikwiye kubera isomo n'abari mu butegetsi uyu munsi. Ibikorwa abantu bakora bari mu butegetsi bishobora gutanga impamvu mu by'ukuri zituma abantu bafata intwaro bakajya kurwana. Ntabwo rero wavuga ngo washyizeho amategeko avuga ngo ntabwo umuntu yemerewe gutera igihugu ariko ushyiraho impamvu zituma arwana. Niyo mpamvu ubona hano mu bihugu by'i Burayi, hano muri Amerika n'ahandi nta ntambara ugihumva, ni ukubera ko ubuyobozi waba buhari baba bwarakuyeho impamvu zituma umuturage ashobora gutekereza kujya kurwana, ahubwo niba hari ikintu kitamushimishe hakaba hari inzego ashobora kugana ibibazo byo bigakemuka. Rero ibyo bintu leta Habyarimana yarabananiye nizamubanjirije mbere yaho bituma bari bari mu mahanga mu by'ukuri bahaguruka bajya ku Rwanda. Hanyuma rero ubwo tuvuyeyo tukagera uyu munsi tukavuga ngo ese ibiriho uyu munsi bijyanye n'ibyo abantu bahagurutse kurwanira. Abantu bose Jean Paul nk'uko dukunda kubivuga bahagurutse bakitabira ibikorwa byo kuza ku ntambara uyu munsi bahagurukanye na Rwigema, Kagame we nta nubwo yari arimo, bari bafite umugambi umwe wo guca ibyo bibazo byose nk'uko wagiye ubivuga, ibibazo by'ubuhunzi, ibibazo bya demokarasi, ibibazo by'umuturage kugira ijambo mu gihugu cye, ntihagire umuntu wongera kuba impunzi, umuntu ibikorwa bye bikaba atavogerwa akora ibikorwa bye bikubahwa. Ariko nyuma y'uko Rwigema apfuye hakaza kuza Kagame, yaje kuzana ikintu kiri cya cultic cyangwa se individual politics, aho ibikorwa byose byagiye bikagenda byubakirwa buhoro buhoro
ku muntu ku giti cye noneho izina rya Kagame agenda aryubaka buhoro ubundi abantu bazi uburyo indoctrination ikora ntabwo ari ikintu kibaho umunsi umwe ngo noneho kigerweho Kagame ni ibintu yagiye yubaka buhoro umuntu umwe ku wundi ahera ku ataje ngavuge ngo ni gutya ngiye kubigenza kuko yaza kuvuga ngo murarwana ariko impamvu mu Rwanda nuko ngenda nkafata ubutegetsi noneho nka ahitamo gukora ubucuruzi nkahitamo nkahitamo uko umuntu aburana mu rukiko agatsinda cyangwa agatsindwa nkahitamo usohotse igihugu nkavuga ko agihunze kandi kikaba cyahanazira Kagame akaba ariwe muntu warwanira kugira ngo ahitemo ubuzima bw'igihugu mu by'ukuri nta n'umwe wari kujya kurwana kuko abantu bose bari bari ku ntambara nta muntu abenshi no muri bo nta bantu bari bavuye hirya no hino batanazi batari banazi na Kagame yari azwi n'abantu bakeya bari barakoranye ariko abandi nta n'ubwo bari banamuzi barwaniraga noble cause yo kugira ngo igihugu cyongere kibeho kigire ubwigenge kigire imibereho myiza kigire ubwisanzure noneho u Rwanda rubashe guhaguruka rujye mu iterambere rihuriweho n'abanyarwanda bose ariko nk'uko bimeze ubu koko Kagame agomba kuba yagiye agira akoresha koko abagenda nini bakagenda bamufasha muri ibyo bikorwa bye bagahitana abandi gutyo kugeza igihe agiye ahiri kumwe ku wundi akageraho avuga ijambo mu by'ukuri abanyarwanda bamureba mu kirere ukagira ngo sina mugenzi wabo si umunyarwanda mugenzi wabo ibyo rero bivuze ko mu by'ukuri impamvu nk'uyu munsi Rwigema aramutse azutse akareba uburyo u Rwanda rubayeho cyangwa se tureke na Rwigema wenyine tugafata abantu bose baguye ku rugamba abantu baguye mu mashyamba bagapfirayo bakaborerayo baramutse bagarutse bakareba mu by'ukuri ukuntu u Rwanda rubayeho uyu munsi intambara yahera ko igatangiraho bagatangira kurwanya Kagame nk'uko barwanyaga Habyarimana ko basangaho ko ntacyo barwanye icyo bapfiriye ahubwo cyarongeye kikagaruka noneho gifite n'imbaraga kurusha icyo bashaka guhirika ibyo rero bikaba ari ingorane zikomeye cyane u Rwanda mu by'ukuri rurimo ibibazo byugarije u Rwanda bikaba ari aho ngaho babishingiye yuko icyagurukije abantu kurwana kuri iyo tariki gifite impamvu zifatika tegetse ububi bwawe bwaraheje abantu mu mahanga harabirwa bavuga ngo bashakishaga ngo ukuntu abantu batahuka ngo bakajya bavuga ngo bamwe mutahe ariko ibyo turabizi ko ntaho bitaniye n'ubu jya wumva ko hari izo zangwa inurebe muze mutahe ariko nta n'ubwo ubundi umwenegihugu iyo hari amahoro ashishikarizwa no gutaha icyangombwa ni uko haba hagomba kuba imibereho myiza mu gihugu abarimo bameze neza ubundi impunzi no gutaha zatahuka nta n'ugiye no kuzibwira ngo mutahe rero ubu ibikorwa byo kubwira impunzi ngo zitahe biravugwa nk'uko n'icyo gihe byavugwaga rero nta muntu ushobora guhagarara ngo avuge ngo batereye ubusa kubera ko leta yari iriho yajyaga icyura abantu ubwo aho ngaho ntarajya ku bindi nasimbukiraho nkavuga abantu babivuga usanga ari abantu b'abasazi mu by'ukuri bazana theories zidafite ishingiro ari naho hagenda haziramo abantu utamenya imigambi yabo harimo nk'uwumvishe ejo bundi witwa Major Frank wita Frank Mugisha ugasanga baravuga ngo abantu batereye ubusa ngo bari abasirikari b'Ugande ngo ukibaza uyu muntu niba abavumbutse mu mwobo akaza atazi ukuntu ibintu byari biteye kandi akanavuga ko yari ari mu buhungiro icyo gihe ukibaza niba atarazi ubuzima abantu bari babayemo bababaraga mu mahanga babonabona ngira ngo ni Urugande bafite ibibazo bamerewe nabi ariko akaza akavuga ngo twatereye ubusanga abantu bari abasirikare mu mahanga ibyo bintu ni ibintu by'ubujiji biriho
ariko buri muntu wese kwiriye kureba nkuko abantu uyu munsi bari mu mahanga nabo basakuza bati leta yakajya bimeze nabi n'icyo gihe niko byari bimeze ahubwo ahantu abantu bakwiriye kurebera n'iki cyagezweho nyuma y'iyo ntambara icyo twakwemera twese twahurizaho ni uko revolution yabaye collapse ntibe successful bitewe n'umuyobozi waje Kagame akaza akayifatira intego zayo zose akazihinduramo izishinzwe kumuteza imbere we n'umuryango we n'abashaka n'abamuvuginira mu by'ukuri tuzi ko n'abantu wenda nakomorezaho n'ikintu abantu baba bavuga ati ese genocide yacyemewe cyangwa y'abahutu iremewe mu by'ukuri what is the now ntabwo ari ukuvuga ngo ubwicanyi bwanjye bwitwa genocide cyangwa se ubwawe ntibwitwe genocide ikiriho uyu munsi ni ukuvuga ngo umuyobozi dufite wica ubwoko bwose akica umuntu uwo ari we wese atitaye ku bwoko ubwo ari we bwose ni gute yavaho noneho ibyo bindi hari inkiko zibyemeza hari izibihamya bikajya muri porosesi zo gukorwa ariko ubu ikibabaje nta naho ibyo byose byaganiriwe iyo abantu rero babirengaho bakajya mu mpamvu zidafite ishingiro bakajya mu kuvuga ku bintu bidafite epfo na ruguru ni ibintu mu by'ukuri biba bibabaje iyo ugiye mu gisirikare ukareba abantu bose ubwo twavuga benshi b'ingenzi mu by'ukuri bari bari mu buyobozi bw'ingabo urugamba rutangira benshi barashize abandi nabo basambuka kuvuga Kayumba Nyamwasa bose nta n'umwe ukiri mu nzego z'ubuyobozi abo bakaba rero uvuga bariyo nibyo bavugaga nabo ntabwo bazi aho igihugu kigana bajya kubona bakabona habaye inama nka yayindi ya pasuwe bakajya kubona bakabona hajemo umunyayetiyopiya uvuga ngo jyewe ndi umunyayetiyopiya kubera aho navukiye ngo ariko ubu ndi umunyarwanda kubera guhitamo nabo ntibaza haba yaturutse ntiwabaza ngo nta muntu uzi uko byagenze Kagame niwe ugenda agahitamo abanyamahanga azana akabaha ibibanza ashaka mu mujyi ubwenegihugu bakabufatiraho bakaririmba ibyiza yagezeho bakavuga ati ku isi yose iki gihugu nicyo tubona ariko abenegihugu mu gihugu baraswa mu mipaka basohoka bashaka kujya gushaka ibiryo abenshi bashaka kujya kwishakira ibiryo abaturage yananiwe kubateza imbere ariko agenda gushaka abo masenarizi mu mahanga baza kumuririmba bavuga ko mu by'ukuri ngo igihugu yakigize paradizo ni ibintu rero mu by'ukuri ubona ko ite toto feria yakoze indoctrination mu nzego zose ngira ngo tugiye kubigarukaho mu kanya ku rubanza rwa Edamanje ko inzego zose yari azi ko raputinze ari iz'umutekano ari iz'ubucamanza yewe ari iz'uburezi ari iz'imiziki ahantu hose yari hakoraputinze ku buryo umuntu wese kugira ngo abe successful nuko aba aririmba Kagame avuga ati ni we mana yacu ni we ariko ikintu nasorezaho ni uko mu by'ukuri izo ntego afite zo kugira ngo azamura abamuririmba abamugira ikigirwamana hanyuma abamubwira mu by'ukuri bamureba mu maso bakamubwira ati bikora ntabwo ari byo akabigizayo abandi akabica abandi bakajya mu buhungiro ari mu nzira iganisha mu mwobo iyo ni inzira bagenzi be ba mbere bamubanjirije bafashe bayicamo bose nta n'umwe wayirokotse byarangiye bagushije mu mwobo nawe rero niho imuganisha kuko burya ushobora kubona abantu koko bayoborwa n'inda bakayoboka ibyo ukora bibi bakakurimba kugira ngo buke kabiri kandi abo mu moko yose ubu nicyo cyiza noneho amasomo meza abanyarwanda bakwiye kuba babona kuko abaririmba Kagame ntabwo ari abatutsi si n'abahutu gusa si n'abatwa ni abantu bahisemo kuyoborwa n'inda yabo mu by'ukuri n'abo bantu wumva baba bavuga ati ese kuki jenoside y'abahutu itemerwa ugiye ukavuga jenoside y'abahutu mu rwanda umuntu wa mbere wayihakana ni Bamporiki ni Rucagu akakubwira ko ibyo bintu ntabyo azi atazi n'aho byavuye bikwereka rero mu by'ukuri ko ikibazo dufite ubu ntabwo ari ukuvuga ngo wowe witwa nde uri ubwoko ki cyangwa se ubwicanyi bwawe bwitwa bute ikiriho ni uko abantu mu by'ukuri
bakwirwanaho bakabona uburenganzira bwabo bakabona aho bavugira noneho n'ibyo bitekerezo mu byukuri bafite bakabona aho babivugira ariko mu gihe batarabona aho babivugira ntabwo mu byukuri ntacyo byamara ntacyo bitanga naho ngaho nansore Jean Paul urakoze benone nibyo kandi hari ikintu cy'ingenzi uvuze koko nko muri ko mu Rwanda hari igice umubare munini w'abanyarwanda uramutse ushatse kuzana ibyo kuvuga ngo ugiye ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba gishinja FPR cyangwa se FPR yabifite mu ruhare ibyo byose birumvikana ko nta n'ubwo wagira nticyakugira kibona izuba kandi birumvikana kandi koko abajya hariya bagatanga ubuhamya ni nabo bamporiki ni ba Evode Uwizeye Imana ndetse ntabwo aribo gusa ni benshi cyane barahari yari bahoze mu ngoma yo kwa Sindikubwabo ubu ngubu bari mu butegetsi mu Rwanda arabaga kuyo kwa Byarimana nabo abo bose babaye abamotsi ndetse ari nabo koko bashobora no kuvuga bati biriya bya jenoside by'abahutu ntibinabaho dore ikimenyimenyi ni twebwe ahubwo niba ubwabo baba babyivugira sinzi rero niba ibyo byo hari n'izuba byabona kandi koko nta n'ubwo Kagame yavuga bike cyane ndiyanafata na bamwe banavuze n'ababa akaba bashyira imbere ariko hari ibi nigeze kuvuga kuri reka ariko mbere y'uko njya kuri akura gusenyerwa haraka ka audio ka Pastor Ezra Mpyisi na gace gatoya ku kiganiro agiranye n'Ishema TV banza yabavuze ko agicishaho uyu munsi reka wumve amagambo yavuze nubwo atari mashya atari uwo wa mbere ubivuze ariko reka yenda ku materinda zikora hafi Pastor Ezra Mpyisi Pastor tubaha ikaze ku Ishema TV ndabakiriye kandi nemeye gukorana nawe n'imana umvumbuje uko yabaye ubutegetsi ni kimwe nako waba se wicaye ku ntebe ntiwategeka sha ukamara abantu ndavuga imana ukavuga perezida arenga aho uba ibintu byacyiki ubutegetsi butangwa n'imana asoni ku muntu yiyamamaza imana iriyamamaza Kagame uravuga ko yabuhawe n'Imana uravuga ko ari mwe mwageze gute mwaba umuhaye ngo ukora ibyo dushaka ni twebwe twagize dute twagutoye muramwishyuza mwamutoye yatowe n'Imana mpyisi ryawe pasitoro n'Imana yabuhawe n'abantu anegeje ibipasitoro bikuru bite nawe bapanga igipagare kitowe n'abapagare nguwa perezida towe n'ibindi ntiyabicanye n'abakristo nguwa umwami watowe n'imana arica arahuguza ararenganya ariba watubwiye ko agomba kuvuga tugatora indi yo bwana tugakoma mu mashyi ukuri wavuze bwa mugira ute ushobora guhakisha koma yombi kandi yakunyaze akakunyaga ugakoma yombi nicyo nacyo ni ikibazo gikomeye utakoma yombi akakwica umuntu akakunyaga ugakoma mu mashini ni ikibazo gikomeye akakunyaga ugakoma yombi ngo n'ubugingo bwawe atabutwara kuko afite ububasha ngo bashahawe nande yarabwihaye yabuhawe namwe babutoye yabuhawe n'imana mana ya umuntu ukora ibyo ububasha yabuhawe namwe none reka bashahure namwe mwamutoneraga iki akubwira ukuri wambaye ubusa kuri kwambaye ubusa niko bariko kandi abantu ntibashaka kubwirwa ukuri kuko ukuri kurabapfuka ku munwa kurababuza kurya ikintu kizonze u Rwanda ni ruswa
Ati noneho rero reka bashahure mureka bashahure ni mwebwe mwabye kandi mu byukuri sinzi ikintu pasteur yari yari uriya munsi ubundi agira imvugo iri balance ariko hariya yavugi kandi yabivuze ati ndeka mbabwiza ukuri ukuri nyakuri haraho yavuze nabwo ndi bubigaruke byinshi byose ni ikinyarwanda kandi byose biri birumvikana kuvuga ngo kunyaga ugakoma yombi hari abantu banyazwe bakoma yombi harimo n'uriye mu Rwanda magenda biza ajya kwamamaza Kagame nyuma amaze kumusenyera hoteli ni ibintu wabonaga ko nyine nicyo baba bategereje of course turabizi ko ari nabyo tujya tuvuga kuri umuryango wa Rwigara ko batigeze bakoma yombi banyazwe bambuwe ariko no kuvuga ngo banyuranyije yenda n'ibyo koko bari bategerejwe gukora barakwicira ntugomba no kuririra kurira bakakwambura ntugomba gutabaza subundi banatabaza ko inkiko ari zaho ariko aya magambo mu minsi ya kera ntabwo Pasteur Mpyisi yari kuyavuga hari shift igenda igaragara muri mu mvugo no mu myitwarire y'abaturage abasenyirwa bagaze gutabaza yenda bakareka gutabarwa ariko baratabaza abicirwa baratabaza bakareka gutabarwa ariko baratabaza twose tubivuga mu gihe twakoraga annual press conference cyangwa se ubwo ndavuga mu runana ibintu bigenda bihinduka bijyana hari ibintu bimwe bitakiri ngombwa kubera ko ibiri mu Rwanda uyu munsi FPR ntabwo igifite ububasha bwo gukontrola ibibera mu gihugu cyangwa se kugira ngo yanabigire yagira ikaruriro ntibishoboka cyane kandi kuko ariyo yabigizemo uruhare FPR ifite ikibazo cy'ubuswa cyangwa se ubujiji buhambaye ibintu nk'ibi ngibi ntabwo yabaye nk'aho ibaye confused ntabwo izi governance njya mbivuga kenshi ni Kagame iyo yigumira muri MINADEF akigumira mu bintu bya gisirikare ibintu byenda koko yari kuba umugabo Lomfort bavuga cyangwa se nk'uko nawe abyifuza ariko legacy uko azibukwa bigiye kuzajya mu gitabo nk'umuntu wari ufite umugati mu ntoki wari ufite uburyo bwose ikintu cyose kiteretse ku meza akananirwa kubirya kubera ko ushobora kuvuga uti yabayeho neza yes muri iyo myaka 27 ariko uzibaza uzatekereze nyuma yaho ubundi umugabo nyamugabo n'upfa n'ibikorwa bye bigasigara bivuga Kagame legacy ye n'abana be ntibashobora kwisigasira bazayigendera kure bazajya bitandukanya nayo nicyo gikwereka failure y'umugabo nta muntu n'umwana bavuga ati ngomba kwitandukanya n'u Rwanda njye mu bihugu by'abarabu yenda uzasange bariswe ba Muhammad bari ba Ivan bari barise Muhammad sanje banje Kagame bagiye kwita ba Aisha babandi bana bose bariya bana batoya bose bagende bafata amazina ya kiyisilamu cyangwa se biyite ba Scott amazina yandi kuko ntabwo bazashaka bose buri muntu wese azashaka kwitandukanya na legacy nongere mbisubiremo Mpyisi mu myaka itatu ishize aya magambo ntabwo yari kuyavuga iki ni ikikwereka yuko ibintu bimaze kugera ahakomeye ni nabyo binjyanye kuri iki kintu cya idamanje bikanjyana kuri ikibazo cyo kwa Rwigara Assinapol ariko ndahera kuri ibi ngibi bya idamanje Yvonne Rwamu ibyamugwisa kubona abantu nka mu gihe hari amagambo nk'aya Mpyisi avuga ariko hakaba
harimo abantu nka bayidamange bakarasira abantu nka ba bavose bafungiye kuvuga ngo bari bavuze ibintu bitaneje leta kuri YouTube Benon ntibizigera bishira hazavuka benshi barenze idamange barenze karasira n'abandi nkabo ngabo ariko icyo shaka kuvuga yewe kigufi cyane cyangwa se gito kuri aba bantu idamange n'ibyaha bamukatiye niyo ibyo bamurega byose byaba byarabaye mwibuke yuko mu bintu barimo kumurega nta na kimwe cyabaye ni ukuvuga ngo baravuga ngo ibyo yavugaga byashoboraga kuba byateza imvururu ngo guhungabana ry'abaturage erega nabyo nabo ku bwabo leta iriho irerekana kuko yahungabanye nase umucamanza ntiyahungabanye niba Kagame aterwa amagambo na Riderman yavuze bakagaruka mu rubanza bakavuga ngo yavuze ko igihugu kiyobowe n'umuzimu ngo ibyo byatera ikibazo abaturage ahubwo mwebwe mwamwishinja ibintu ibyo ni amagambo yivugiye n'umujije ngo kuvuga ko igihugu kiyobowe n'umuzimu ngo bishobora guteza impagarara mu baturage abo baturage babeshejweho n'impagarike ya Kagame ntabo habari ubwo biritwa n'umuzimu we nubwo jyewe yenda impagarike niyo mbi cyane nta muntu ifitiye akamaro nk'umunyarwanda ahubwo niyibamaze umuzimu rero wa Kagame ntabwo wabatera guhungabana ahubwo abantu benshi bawifuza mu banyarwanda bizi neza Benone reka nayo gukomeza kwisubiramo ndagira ngo tugaruke kuri ibi byaha bya idamange nongere ngaru mvisubiremo ko ibi byaha regwa niyo aba yarabikoze abaturage koko bagahungabana bamwe bakirukanka bakajya mu bitaro abandi bakajya mu mihanda abandi bakaboroga bagahungabana nk'uko babivuga nk'uko umucamanza yabivugaga cyangwa se akanakangura abantu kujya kurubwira abantu bakanahaguruka bagafatwa yenda cyangwa bagakumirwa ariko banahagurutse ibyo byose ntabyabaye ariko niyo bibaho imyaka 15 muri gereza niyo abo bantu bakangurira bagahaguruka bakaza bakamena n'amamodoka imyaka 15 ntibishoboka yenda imyaka 2 imyaka 3 se byibaye ari ibintu bijya koko byabaye bikamenesha amamodoka bikaba impanuka bagatwika za station mu mujyi muriruka inkongi z'umuriro ahantu hose yenda bavuga uti bamotera bakira gikorwa imyaka 2 mu buroko ariko ntibyanabaye sivupure ntibyanabaye ariko ubwabyo ugaruke no kuri kiriya kintu kivuga bavuga ngo abaturage bashobora guhungabana harya ubukoko ntibigaragara niba FPR yujuje ingabo mu gihugu ijya gutabara za Mozambique Centrafrica Sudan n'ahandi ikaba ivuga ko iwabo mu gihugu hari fragile bigeze hari haraho baduhishe Benon ijambo ni ryawe urakoze cyane Jean Paul great ndakumva ahantu hambere ndashaka kugira ngo mbaze nemeranye neza n'ibyo Pastor Ezra Mpyisa avuga ibintu birimo kutubaho Kagame byakora ni ibintu mu by'ukuri umuntu atanashyira ku Mana ni ibintu abanyarwanda dufitemo collective responsibility uhereye ku buyobozi bwabayeho mbere ya Kagame yagizwe n'icyo ari cyo n'ubutegetsi bwagiye bubanza bwabamubanjirije bwakoze amafuti yo kwima abanyarwanda uruvugiro kubima ubwisanzure ibyo byose biri mu bintu byagiye bikontributinga kugira ngo Kagame abone aho azamukira hanyuma rero bikaza natwe twese kuba batarabashe kwanga ikintu cya promoting individual personality politics ngo babange gushyigikira ko ijambo ry'umuntu rizamuka ibyo ni ibintu abanyarwanda bakwiye kumva ko ari fair abagize
none ahubwo bagahanagukira imwe kugira ngo babirwanye ntago ari igihe cyo kwitana ba mwana ngo abo bavuge ngo nimwe mwamuzanye yazanywe n'abanyarwanda bose iyo leta mpora mbisubiramo leta zabanje iyo ziza gutunganya ibyangombwa byose bituma umunyarwanda wese yibona mu gihugu ntihabeho uwitwa impunzi ntihagire uwimwa uburenganzira bwo kuhaba ngo bavuge ngo ikirahure cy'uruzi yongeyemo amazi cyameneka ntabwo Kagame uyu munsi aba ari icyo ari cyo ntago yazanywe n'abatutsi ntago yazanywe n'abahutu yazanywe n'imiyoborere mibi yabaye mu gihugu cyacu kimwe n'uko tutitonze ngo abantu bahaguruke bahandanire impinduka nzima n'ubundi nawe ibikorwa akora nibitegura ko hashobora kuza undi muntu mubi noneho nyuma umurenze ashingiye ku buryo abanyarwanda bababaye akabyitwaza noneho akabizamukira ari nayo mpamvu nyine twavugaga abo bantu bose babaza bavuga siyorizi zipfuye bavuga ngo bavuga ibintu bitabaho nk'abo ba Mugisha Frank n'abandi abo bose bazamuka bazanywe n'imiyoborere mibi ibiriho rero nk'uko ezina mpyisi yabivugaga ni inshingano z'abanyarwanda nta handi hantu wabishakira ahandi ni uguhindura imyumvire abantu bakamenya ko igihugu bagomba kukibamo bose bagihuriyeho bagifiteho uburenganzira bungana bakirinda ibintu byo gushaka umucunguzi ubwo ni nabyo ngiye kuzana mpuriza hamwe n'ikibazo cya Idamanje Idamanje ikintu yakoze nta kindi yavuze ku miyoborere mibi ibera mu gihugu cyane cyane atunga urutoki ku muyobozi w'igihugu watowe uvuga ko yatowe n'abaturage iyo watowe n'abaturage ubwo nyine ubunemera ko bagomba kukubaza ibyo ukora bakakunenga bakakubwira aho bigenda nabi ukisubiraho ukajya mu nzira nziza nibyo rero Idamanje yakoze yavuze ibitagenda neza uburyo ibibazo bya covid byafashwemo uburyo butandukanye ariko noneho Jean Paul dufite ikibazo mu Rwanda ko habayeho umuntu wabaye washatse gufata isura mu by'ukuri y'umucunguzi w'abanyarwanda we yumva ko igihe adahari u Rwanda rushobora kuba rwashya ngira ngo noneho umuntu wese uramuvuze akavuga ati dore wakoze utya ibintu ukoze ntago ari byo uwo muntu aba ari umunyacyaha ndetse utashobora no kubabarirwa akoze jenoside ashobora kubabarirwa ariko wowe mu by'ukuri Kagame amufata nk'umuntu mubi cyane urengeje urugero turabizi ko abantu bamwe bakoze jenoside bakatiwe imyaka ingahe y'igifungo abandi barahari baridegembya ariko tuza abantu nka Yoweri Mutabazi bakatiwe burundu kubera ko bavuze gusa ibitekerezo byabo Kagame agahita ahitamo kubashyiraho ngo bateye amagurunedi n'ibiki byose byo agenda ashyira ku bantu hirya no hino ariko ibi ni ibintu biba bibabaje iyo ubonye bihuriranye n'itariki twavugagaho ya mbere ukwakira aho abantu bahagurutse abato abakuru bizanse abantu batagiye ku ishuri ngo bige bagahaguruka bakajya kurwana barwanira kugira ngo umwenegihugu agire ijambo mu gihugu cye ntihagire uzira icyo avuga ibintu mu by'ukuri izi manza zibera mu Rwanda ni imanza zagiye zibaho nk'uko dukunda kugenda tubisobanura mu mateka y'isi zagiye zibaho mu butegetsi nk'ubwa ba Hitler zikagenda zica imanza zijyanye n'ibyo abategetsi b'igitugu bashaka abantu bagakatirwa kubera ibyo bavuze ahantu bavugiye mu nsengero bavugiye mu tubari bavugiye aho bicaye mu mazu yabo bakabakatira hari umuyobozi umwe wo muri Kenya wigeze kubaho kuvuga ko igihe kizagera agapfa byonyine ari icyaha ku buryo cyahanirwaga muri Kenya yuko wavuze ko uwo muyobozi azapfa ariko turabizi ko ubu ngubu ntatariho Jomo Kenyatta turabizi ko ngubu ntawe uhari ariko hari abantu bahanwaga kubera ko bavuga ngo igihe kizagira upeso n'ibintu bya Kagame rero ubona ko izi manza zose zigenda ziba ari ibintu hari ijambo bavuga ngo
we forget nothing and we learn nothing. Abantu nta kintu bibagiye mu byaba nta nicyo babyigiyeho. Izi manza abacamanza niba bicaraga bakajya mu manza zose zabayeho ku gihe cya Hitler uburyo abantu bagiye bacirwa imanza cyangwa se bakajya muri apartheid muri South Africa bakareba ukuntu abantu bagiye bacirwa imanza mu bintu by'amaherere gusa kugira ngo hashimishwe ubutegetsi buriho buhohotera abaturage ariko bakareba nyuma yaho uko bigenda kuko ntekereza ko yenda ubundi koko Kagame afite abantu bamubeshye ko ari umucunguzi umuntu w'umunyabwenge rero iyo abantu bashaka babo opportunist bashaka inyungu zabo bakubwiye ngo uri umucunguzi bigahujana na ego yawe ko nawe wumva ushaka iyo title yo kumva ko uri umucunguzi w'abantu ubundi uri umuntu w'umunyabwenge usuppressinga iyo ego ikurimo ukabwiye uti ndi umucunguzi ndi umuntu nkamwe twaje ku rugamba twese duharanira ubwigenge duharanira kuboza igihugu ntago ndi umucunguzi wanyu ariko ugize intege nkeya nk'izo Kagame yagize abantu b'abanyenda nini bashaka ibyabo bafite opportunities bakurikiye ziri irigo bakaza bakamubwira ati rwose niwe mucunguzi utakumva wese twagushyigikiye wamukora icyo ushaka mufunge umwice umukatire imyaka ushaka ubucamanza tuzakata iyo ushaka ibyo bintu ni ibintu mu by'ukuri nk'iyo wumvishe rya jambo ejo bundi Kagame yavugaga by'ukuntu ibintu bituma habaho za kudeta ntabwo umuntu uvuga amagambo ameze kuriya yaba areba ibintu birimo kuba yaba areba imanza zicibwa mu gihugu yaba areba ibihano bifatirwa abantu akibwira ko kandi byose bikatiwe kuri we akibwira ko ejo hazaza ari amahoro ubundi hari ibintu umutegetsi wese akwiye kwibaza ngo izi manza zicibwa mu butegetsi bwanjye ibihano bikatirwa abantu mu gihe cy'ubutegetsi bwanjye ndamutse mvuyeho aba bantu bakatiwe ndi ku buyobozi ibyo bikavuga ko nta manza zigomba gucibwa on individual basis ngo bavuge ngo imanza tuzazica dukurikije uko perezida byumva nuko abishaka kuko perezida ntago ari a constant factor mu buzima bw'igihugu he's on the way going yagize igihe cyo kuza ateking opportunity advantage y'ukuntu ibihe byari bimeze muri icyo gihe abizamukiraho abicyari cyo ariko ntabwo byamuhindiyeho ko ari umuntu ejo uri mu nzira agenda agasigira isi abandi bazakurikiraho ikintu rero abakwiye kwibaza abakwiye kureba imanza zicibwa ibihano bitangwa yaba ukavuga ngo mutabazi tumukatiye burundu ngo mushahidi tumukatiye burundu aba agomba kwibaza undi muntu wasimbuwe aba bantu yasanga ibihano bakatiwe bari babikwiriye yicara akabireba buri wese yabona ko mu by'ukuri nk'ubu idamanje iyo myaka yose yakatiwe ni ukuba yaravuze kuri perezida yaramubajije imikorere ye yaragaragaje ibyo yumva bitamushimishije nk'umunyarwanda ubifitiye uburenganzira ariko akatiwe iyo myaka umuntu wamusimbura ejo mu gitondo kandi ni vuba bizaba abantu bose bafunze hafi 90% bose yahita bafungura uhere kuri ba Rusagara uhere kuri ba Tomu uhere kuri aba bayidambanje uhere kuri kubakiburana nk'abo ngabo bakarasira bose ni imanza zishingiye ku muntu kuri Kagame umuntu abantu bamwe b'indarindi bibwira ko ari umucunguzi ariko Jean Paul ikintu navuga ni uko ukuri ni uko nta mucunguzi dukeneye kandi u Rwanda nta n'umucunguzi dufite Kagame ntabwo ari umucunguzi w'abanyarwanda igihugu kugira ngo abatahutse batahe cyangwa se na jenoside ihagararaho yagereye abanyarwanda benshi baritanze batanga amaraso yabo nta muntu n'umwe rero yaba jyewe yaba wowe yaba Kagame cyangwa undi wese ukwiriye kwiyumvamo ko ari umucunguzi w'abanyarwanda nta mucunguzi w'abanyarwanda bakeneye abanyarwanda bakeneye ubwisanzure bwo gukora ibikorwa byabo nta muntu ubahagazeho umuyobozi bitoreye ukoze nabi bakamubaza ibyo yakoze agasubiza byamunanira akegura akava mu buyobozi
ariko ibyo gufata abantu bakabafunga ngo bavuze ibi n'ibi sinzi impamvu tutabonye abo bafunze mu gihe cya Pasiteri Bizimungu igihe bamushinjaga ibintu by'amafuti bamubaza nk'afite aho yazikuye bamubaza iki ni nk'ibi ngibi tubona ubu twakabaye twarabonye abantu benshi barafunzwe icyo gihe bagakatirwa bavuga ko bashinjaga perezida ibyaha runaka ariko kubera igitugu Kagame ariwe wari ubirimo ntabwo ibyo twabibonye ubu rero yumva arumva ko noneho ari byiza ko umuntu wamuvuzeho hagati y'imyaka 15 ariko ubutabera ndongera mbisubiremo ubutabera bwose imanza zicibwa zishingiye ku byifuzo bya Kagame mu minsi izaza zizaba null void zizaba non binding zizateshwa agaciro ahubwo baziciye bazaba blamed bazagibwaho n'umugayo nibyo wavugaga Kagame ibikorwa bye bizaba bikojeje isoni ku buryo n'abana be batazifuza kuba associated nabyo yes uyu munsi azengurutswe n'abantu babimuririmbira akumva ni byiza amanama yose ajyamo atangayo barucagu ba muresha nkwano bandi bakambwira ati mucunguzi twari dushize ariko waraje uradukiza ariko kandi nibyo dufite n'abavandimwe natwe dufite ababyeyi ababyeyi bihakanye abana babo abavandimwe bihakanye abavandimwe bene wabo kubera ko bavuga ngo reka tuhe ko bwacya kabiri ariko umunsi ibintu bizahinduka kandi ni vuba uko imyumvire igenda ihinduka uko abantu bagenda bishyira hamwe igihe kizagera vuba bihinduke nibihinduka izi manza zose zizaba case study ku buryo zigwa ku isi yose y'uburyo ubuyobozi nabwo bwasigamo buzinjira mu bundi buryo bwakoresheje inzego zitandukanye zirimo iz'ubucamanza zirimo iz'umutekano mu co-pressinga abo bari bashinzwe kurengera ku nyungu z'umuntu umwe kandi igihe kizagera akagenda no mu gihugu ntiyibukwe uyu munsi nta muntu uvuga bakayibanda babyarimana ushobora kugenda mu mujyi umuvuga ibyo umuvuzeho byose ntawagira icyo akwemera rero na Kagame umunsi uzaza azagenda ibyo guca imanza zimushingiyeho abantu bakarenganywa abantu bagafungirwa ubusa kuko babajije ibitagenda neza mu gihugu cyabo icya mbere igihugu mu by'ukuri umuntu agiye mu nzu ya Kagame akamuvugiramo nabi akamutuka ibyo nanjye naba bashyigikiye ko afungwa ko yaba akoze an insult kuko yaba avogereye privacy ya Kagame ku rugo n'urwe ariko igihugu n'icy'abanyarwanda abanyarwanda bafite uburenganzira bwo kubaza umuyobozi wese uri mu buyobozi bakamubaza ati bikora ko bitadushimishije bimeze bite akaza akisobanura urwego rw'imyumvire rw'abanyarwanda rwo ruracyari hasi iyo ugiye nko ku mbuga nkoranyambaga hari ahantu usanga umuntu abaza ati se kuki tuvuge hari nk'ahantu yenda ntandukiriye gato hari nk'ahantu Kagame yavuze ngo amafaranga bashyize muri Arsenal na Paris Saint Germain ngo yazanye inyungu nyinshi ku gihugu hari umuturage aho ngaho ku gihe wabajije ati ariko se ibyo bintu musobanura byagenze gute inyungu zaje amafaranga mwara yatanze mu gihe cya Covid hari lockdown nta bakerarugendo bagenda izo nyungu muvuga zaje gute kandi ubukerarugendo budakorwa hasi hakaza abantu bamubwira ngo wowe se baragusoka uragira ngo bagusobanurire kandi ushinzwe iki ubuyobozi bwagusobanurira iki ugasanga iyo ni imyumvire ikiri mu bantu b'injiji ari nabo bafite uruhare mu gusigiriza ego za Kagame zo kumva ashaka kuba umucunguzi bakamubeshya bakambwira ko he's not answerable ku banyarwanda nta muntu muturage ntacyo bimurebaho we ajya he akavuga ibyo ashaka igihugu cyateye imbere amafaranga twahaye yasena ariko yaragarutse ntagaragariza umunyarwanda uburyo ibyo bintu bikorwa ubimubajije nka idamanje akamufunga akamukatira iyo myaka yose akumva ari amahoro ariko aho biganisha ntihabi cyane akwiye kwicara akikubita mu gatuza ke akibaza ngo mu by'ukuri ndi umucunguzi w'abantu ibyo byibajije yabona ko ntawabereye umucunguzi kuko anytime azagenda kandi abantu dukomeze tubeho hajyaho ubundi buyobozi igihugu gikomeze kijya imbere ahubwo ibyo akora uyu munsi bijye mu mugayo bitere isoni n'ipfunwe ababirimo n'ababifitemo uruhare rwose Jean Paul nta kindi umuntu yabivugaho uretse kuvuga umunyarwanda wese ukunda u Rwanda umunyarwanda ukunda u Rwanda
abenshi niyo bumva tuvuga Kagame Kagame bashobora kugira ngo hari urwango ruri personal umuntu amufitiye nta rwango ruri personal ahubwo ni rwa rukundo rw'igihugu kwanga umuntu ushaka kwitiranya n'igihugu akumva kadahari kitabaho icyo nicyo kintu twanga kuko akarenganya abantu akanyaguanya ze akumva ko nta muntu wari ukwiye anabinenga akumva ko niba yishe umuntu abantu bose kubera ko mu mashyi ngo mwice rwose arizize ibyo bintu ntabwo bishoboka hari abandi bantu babigerageje guhera kera bahiteye n'abandi ariko kandi majorite bakabashyigikira ariko hakabaho abandi bantu bakeye bahaguruka bakavuga ngo ibi ntabwo ari byo kandi iherezo rya byose uko birangira nuko abo bakeya banga ko karengane bakakavuga bagasakuza bagacibwa n'imiryango yabo bagacibwa n'amatorero basengeramo bagacibwa n'ababyeyi bagacibwa n'abavandimwe buhoro buhoro bagenda baba benshi biyongera kugeza igihe ubutegetsi bubi buhirimiye ni nayo nzira izabahangaha niba batisubiyeho ngo ibintu babihindure kandi ndabona nta gahunda bafite yo kwisubiraho niyo nzira ubutegetsi buzahirima gahunda zabo zose zabipfa busa kandi bazabiryozwa urakoze Jean Paul urakoze nawe Benon nagira ngo ukiri kuri ibyo bavugaga byo kuryozwa nibyo barimo gukora byose birimo akarengane mpite nkora transition kuri iki kibazo kimaze iminsi kitari gishyashya nubwo gisa n'ibi byose birimo kuvuga by'akarengane ikibazo cy'amazu asenywa ariko mbere y'uko njya kuri uriya muturage reka ngaruke kuri iyi kaya Rwigara twaze tuvuga nabuze mvuga ukuntu araho nigeze kubona madame Adeline avuga ati nako si ntabwo ari we ni ku magroupe narindiho bavuga ko ngo umuryango wa Rwigara uratsinze waburanaga iki zihe manza zituma bajya gusiragira mu nkiko akaba ari nayo mpamvu reka mbanze numve interview ve interview aba lawyers aruhagarariye koje banke nuhagarariye aruhagarariye koje banke nuhagarariye umuryango wa Rwigara interview bahaye VOA byo bavuga kubijyanye na n'urubanza ndetse na n'ibyo bategereza mu rukiko urakoze mu Rwanda rero noneho banki koje banke iratangaza ko uruganda rw'itabi PTC Premium Tobacco Company rwanya kwigendera Assinapol Rwigara ruyifitiye umwenda wa miliyoni hafi cyane 500,000 y'amafaranga y'u Rwanda uyu mwenda niwo ntandaro yo guteza cyamunara hoteli y'umuryango wa Rwigara uyu munsi kuri uyu wa kane rero urukiko rukuru rw'ubucuruzi i Kigali rurafata umwanzuro ku bujurire bw'umuryango wa Rwigara usaba ko iyi cyamunara ihagarara uwunganira banki Cogebanque mu mategeko Maître Henri Pierre Munyangabe yaganiriye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana Henri Pierre Munyangabe murakaza neza ku ijwi ry'Amerika n'abashimiye murakoze kukwakira kuri uyu wa kane haraba urubanza rw'umuryango wa Rwigara wasabye ko igurishwa rya hoteli yabo ryasubikwa n'urukiko ni mwebwe mwunganira banki Cogebanque magingo aya ubu tuvugana mutegereje iki kuri uru rubanza icyo nababwira ni uko twaburanye nibyo koko ku kirego cyihutirwa ntakindi nabivugaho twese turategereje yaba ari banki yaba ari n'abatanzire bo PTC mukaba mutegereje umwanzuro w'urukiko nagira ngo mbabaze umwenda umuryango wa Rwigara ufitiye Cogebanque urangana iki murakoze nk'uko byavuzwe mu iburanisha tariki 12 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka Cogebanque yandikiye umuryango wa Rwigara iwubwira ko umwenda ungana na miliyoni 489,000 1,928,000 n'amafaranga 1,999,000 niko ingano y'umwenda yanganaga mu kwezi kwa mbere kuko rero mubizi n'ubundi nyungu zabo zikabarwa ariko uyu munsi ntabwo nababwira umwenda ubizi ungana gutyo kuko ugenda wiyongera nk'uko mu masezerano baba baragiranye barabyemeranyijweho ariko uyu munsi ndababwira situation yo mu kwezi kwa mbere 1,899,000 1,928,000 n'amafaranga 1,999,000 iyo niyo situation yo mu kwezi kwa mbere umwenda wa PTC wangana kahe icyo gihe
ubwo ni mu kwezi kwa mbere miliyoni hafi 500 umwenda PTC yari ifitiye Cogebanque aho ngaho ntago mwakizeho inyungu zishobora kuba zariyongereyeho muri ya mezi 9 ashize none uwo mwenda wose wa miliyoni hafi 500 uturuka he cyo kibazo nako turakiburana na nuburo banza singana rutegura rugujanye n'umwenda n'icyari ku kibazo gusa kijyanye ni no guhagarikisha cyamunara basabye urukiko ibindi ubwo tuzategereza hari kigiye cyaje n'ikigera tuzabibasubiza murakoze cyane kutubwira ibyerekeranye n'uyu mwenda kubera ko wa mugani w'abanyarwanda ni hano uzingiye kubera ko tuvugana n'umuryango wa Rwigara wa nyakwigendera Rwigara Assinapol twabwiwe hano ku ijwi rya Amerika ko bafite ibimenyetso byerekana ko nta mwenda bafitiye banke none ayo mafaranga miliyoni hafi 500 muvuga kandi umuryango wa Rwigara uvuga ko ufite impapuro mwawandikiye muvuga ko nta mwenda ubarimo none ayo miliyoni hafi 500 muvuga aturuka he nkuko nabibabwiye icyo kibazo tuzakiburana mu rubanza rw'imizi PTC yatanze twaba twihanganyitwa turetse kugira icyo tukivugaho ariko izo mpapuro nk'uwunganira Cogebanque impapuro zigaragaza ko nta mwenda kwa Rwigara bafitiye Cogebanque murazifite ko nta mwenda oya ntabwo bityo ibyo byaravuzwe kandi ngira ngo ejo icyo kibazo ko cyavuzwe mu iburanisha twakoze nacyo kiza ngira ngo ari cyo bazakivugaho twakwihangana tugategereza ikintu cy'umucamanza mwaba se mufite urupapuro rugaragaza ko PTC hari umwenda ifitiye Cogebanque nibyo rwose izo mpapuro zose zirahari ndetse nabo barazifite bazikishirijwe na banki batangwa na Maître Ari Pierre mu nyangabe ndabashimiye cyane kubwa kakanya muhaye ijwi rya Amerika. Namwe ndabashimiye cyane kuba mwafashe umwanya wanyu kujya kugerageza ibyo mubaza kugira ngo bibazo bisobanuke neza kurusha murakoze. Uwunganira mu mategeko umuryango wa Rwigara mu rubanza baburanamo na Cogebanque Maître Janvier Rwagatare we yabwiye ijwi rya Amerika ko afite ikimenyetso cyerekana ko nta mwenda uruganda PTC rubereyemo Cogebanque Maître Rwagatare yavuganye na mugenzi wacu Venuston Nshimiyimana uwo mwenda ni uzaburanwa muri fond uko rero urumva twaba tugiye kwanta amafond kandi tukiye tukiri mu mariferi Maître yitwa Maître Pierre Ari Munyangabe yambwiye ko umwenda umuryango wa Rwigara ufitiye banke ungana na miliyoni 489,000 n'ibihumbi 928,000 199,000 uwo mwenda namwe murawuzi mufite impapuro wanditseho kandi twebwe turegera yuko uwo mwenda utabaho kuko dufite impapuro banke yandikira premier tobacco yuko uwo mwenda warangiye kwishyurwa izo mpapuro murazifite turazifite none se ko Maître Munyangabe ambwira ko izo mpapuro zigaragaza ko nta mwenda mufite ku izo mpapuro zitabaho twe turazifite ariko ku buryo mwazigaragariza umucamanza za Cogebanque none se ntitunazigaragaza ahubwo mu rukiko none se Maître Rwagatare ko nabajije Munyangabe akambwira ko uwo mwenda muwufite kandi ko batigeze na rimwe babandikira babwira ko nta mwenda mubafitiye izo mpapuro mwazi ninde wazanditse ndo wazishyizeho umukono ni Cogebanque rwose ndazifite ku buryo wakoherereza n'ijwi rya Amerika kopi tukabona tukazibona ibyo nababwiye ko bizaba ariko ibi bitakiriho kuko icyo gihe ubuse tugiye kuburanira na Munyangabe noneho ku ijwi rya Amerika ijwi rya Amerika rirabafasha gusobanura ibintu uko biteye nkubwiye yuko nzifite Janvier Rwagatare ndagushimiye cyane kubw'aka kanya uhaye ijwi rya Amerika okay merci Radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Muraza kumbabarira maze kubona ubutumwa bwinshi ko mutanyumvaga. Nizere ko uyu munyumva navugaga kuri iki kibazo cya
ikibazo cy'aba bantu harimo bantu gyeho bavuga ko batsinze urubanza aba bavoka mumaze kumva bavuze mbere gato yuko bavuga ko urubanza rwatsingo barutsinze ntabwo ariko barutsinze nubwo ariyo mvuga abantu barimo kuvuga kubera ko yenda hari bavuze bati tubitesha agaciro ariko icyabaye nuko habaye bakoze bavuze ko barusubije mu manza zo hasi zibanze kugira ngo noneho ba ngo zitangire kuruburanisha ibyo rero ntabwo nabyita gutsinda kuko ni ugusiragiza uyu muryango mu manza ni ugusiragiza umuryango mu nkiko mu bintu bidafite gahunda nta manza impamvu ntavuga ko batsinze number one ntabwo bafite nabyo baburanaga number icya kabiri ni uko bagiye gukomeza gusiragizwa muri izo manza birukansa kuko bababwiye bati noneho nimujye hasi mutangiye kuburana urubanza nibyo bagiyemo ariko barabikorera iki kare kose nta amafaranga nta mwenda bafitiye leta koje banki nka banki ubwayo nta nubwo nayo uretse ibikode yagiye bavuga bati dufite ibigaragara ko ari umwenda abandi bati dufite ikibazo ko nta mwenda uhari cyakora ubwo urukiko rukuru rwavuze ruti rufite ubwisumbuye rwavuze ruti nirusubire hasi mujye mu mizi ariko bose ugutsinda bagiye gukomeza gusiragiza uyu muryango mu manza zidafite gahunda batari bakwiriye kuba barimo ikindi ni ukukuburana nyine nta rubanza bafite ni ukujya kuburana baraburaniye ibyo rero nibyo nabyatumye mvuga ntiyenda si ugutsinda ariko bikatugarura kuri kiriya kintu cya kabiri ya mbere ukwakira aho abantu bahagurutse ngo bagiye kurwanya mu byo barwanya ari ukurengera property kurengera imitungo y'abaturage reka ngaruke kuri uyu muturage wundi wasenyewe uyu munsi maze ijambo rya nyuma bwana Benon maze nawe akore komantereze dusoza ikiganiro uyu ni umuturage wasenyewe ariko agasenyerwa nakubitwa agasigwa iheruheru ariko nakubitwa icyatsi kibisi yafashe inkoni ni daso noneho yafashe inkoni yinjira mu nzu arayimukubita ayimukubise twumva ararize arize turavuga tutese abantu iyo musenya mukubita n'abantu ubwo yahise asohoka ari kurira avuga ati mwisenyera kuko iyi nzu ntago ariyo yonyine yubatswe ahangaha muri Nyabuloro wenda niba mugiye gusenya musenya akazu nongereyeho ariko iya mbere arisanzweho muyireke noneho ubwo avuze gutya ati murasenya n'inzu imaze umwaka kandi mwagashanye iyo nongereyeho icyumba kimwe nongereyeho noneho rero ubwo ibyo ntibabyitayeho aravuga ati ntimusenye nanjye keretse nimusenya n'izindi zose zubatswe ubwo ngubwo bahise mbona basohoye na matera yararyamyeho bayimukuyeho nyine ugasohoka gutya ari kurira ubwo baratangira byose barahirika barasenya barasakuza turavuga ati ariko muri gukora ihohoterwa niba musenya ntabwo mwakagombye no gukubita umuntu noneho ubwo uwo nguwo daso niwe waje bageze muri runo ruhande ahangaha musanze yaguye aryamye yamufashe gutya ku kugura avuga ati aho mwahera munsenyera n'izindi zose ziri muri uyu mudugudu murazisenya ubwo ngubwo yasubije umugeri inyuma gutya uwo mudaso noneho tubona umumama yikubise hasi ahita araba ubwo ngubwo kuva yakikubita hasi ntiyongeye kuvuga avuze muri uyu mwanya nibwo ahembutse kuba ahangaha yarari kuba inzu bayisenye bakayisenya ku muntu bikamuviramo ibibazo nka biriya mu byakemutse ngo abaturage ubwo njye ikintu nakomeze nagiye ndababwira ati twasakuza abaturage turavuga tuti ko muri abayobozi aho mwakaza mukemura ibibazo mukamuteje ibibazo munaniwe gusenya nk'ikibazo nyine none mugiye gukubita umuntu mumugize gutya umuntu afite inda none mumugiriye nabi gutya ibi bibazo nta bimwe mubiteje ubwo cyakoze bahise bazamuka bamwe bajya mu modoka
turavuga tuti iyi modoka nkivaha itajyanye umuntu kwa muganga twebwe ntabwo baturage twashaka guheka umuntu umeze kuriya ngo tumutware mu maboko tumujyana ku bitaro mwebwe mubiteye ni mu mujyane kwa muganga umuyobozi w'umudugudu nawe yarahari ndahunga ati umuyobozi w'umudugudu ibintu urabibonye ari kugomba gushaka ukuntu umuntu agera kwa muganga ubwo babayobozi bahise bajya mu modoka imodoka itegenda ihita yatsa irigendera basiga umuntu ari aho ngaho mbwira umuyobozi w'umudugudu nti noneho ubwo abayobozi bajya kandi babateje ikibazo nawe uri umuyobozi shaka uburyo cy'umuntu agere kwa muganga nta kindi yashubije kugeza kuri amasaha umuntu atarajya kwa muganga twakomeje duhamagara dugira gute kugira ngo turebe ko twabona ubufasha bwo kujya kwa muganga ubwo ngo ubwo ibiryo abana yari amaze guteka abana bari batararya ibiryo bahise babimenamo ibitaka barabimena televiziyo ngira yaho yariri ibirahutse kubita hasi ni itafari ryayikubiseho tubona ibintu nyine babigize nabi ibikoma birameneka ibiryo birameneka abana babwiriwe nta mwana wigeze urya mwabyakiriye mute nk'abaturage twe twabyakiriye twabonye ari ibintu bibabaje cyane twabonye ko ari ihohoterwa tubona ko ari indengakamere muri make kuko twahohotewe n'abayobozi ngo ariko amakuru dufite ndagira ngo ahangaha niho tugiye gusoreza ikiganiro cyacu ibi bintu by'imitungo nk'uko nabitangiye mbivuga ni ibintu bya biri mu nshingano nyamukuru za FPR inkotanyi ukurikije uko imigabo n'imigambi yabo ivuga cyangwa se uko yavugaga n'uyu munsi niyo yanditse ariko ikintu nk'uko tugenda tubigarukaho kenshi ubukana FPR ifite nabwo bigaragara ko ariyo koko yahungabanye uretse biriya bintu ibeshyera abaturage ibi bintu byo kuzajya bumva ko ahantu hose bashaka ubutaka cyangwa se izo mpuhwe bavuga ngo numvise Kagame avuga ati erega ni hahandi turamutse tutanamusenyeye ati yasenyerwa n'amazi cyangwa se n'imyuzure cyangwa se ni n'ubutaka bugatemba imagine uwo ni umukuru w'igihugu uyoboye ishyaka rivuga ko kimwe mu byo bashyizeho ari uguharanira ubwo busugire bwa property z'abantu n'ubusugire cyangwa se n'umutekano wawe uretse ko byose birajyana uriya muturage we noneho ntabwo ari ukuvuga ngo yabujije umutekano uko adafite ahaba ahubwo ubwabo bamubujije atari ukumusenyera gusa ahubwo no kumukubita abaturage cyakora barahahagaze baratabaza kugeza iyo mbangukira ishoboye kuhagera irababaje cyane Kagame ubwo yarivugiye ati mwege muravuga ngo murasenyerwa atabandi bagenda na tingatinga zirabasenyera ku manywa y'ihangu u Rwanda aho urumva ko sinatingatinga zibasenya ngo bakabuterurana na tingatinga niko yavuze noneho yenda izo tingatinga kuko batazifite barakubita imigeri iyi disappointment ni ukubivuga gusa ngo tubye expose ariko nk'abo bacamanza nk'uko nabivuze no muri ya rubanza rwa mbere kuko harwiga bashobora kumva hari imanza nk'izi zidafite gahunda cyangwa se abantu bafite akarengane ko kuri uru rwego nta muntu n'umwe ushobora kwenterurema niho nahoze mvuga ni bakazura abo bantu bose ariko nkavuga ntese harya nawe ubwabo baba batirekera ari ingaruzwa muheto bakazarengera undi muturage waba udafite ijambo uri umusirikare jenerali wo ku rwego rwa nyamvumba jenerali fulu udafite ijambo harya ntitubasaba ibyo badafite ariko abaturage icyiza ni uko bakomeje gukanguka no guharanira uburenganzira bwabo komande zawe za nyuma muri ikiganiro Benon ijambo ni ryawe urakoze Jean Paul ikintu kiriho ni uko Kagame n'ubuyobozi bwe n'iryo shyaka rya FPR bananiwe mu by'ukuri gukora ikintu gikomeye abanyarwanda bari biteze cyo guha agaciro umuturage mu bikorwa akora umuturage mu mutungo we
byarabananiye bananirwa guha agaciro umuturage. Ikintu kibaraje ku ijoro ni public image uko bagaragara hanze mu mahanga uko amahanga bafata nicyo kibaraza ku ijoro bishyura ayo ama lobbying campaign agenda bavuga neza baririmbira mbere twabonaga Andrew Mwenda uyu munsi twabonye uriya munyetiyopiya kazi twabonye uriya Fred wo muri Passway nicyo kintu kibaraje ku ijoro ati kijyanye n'umuturage ntacyo bibarebaho ntacyo bashaka kubikoraho kandi iyo niyo nshingano mu by'ukuri y'umuyobozi kuko ni nawe bavuga kuba yabatoye uwo muturage niwe rero bakagombye kuba bashingiraho imiyoborere yawo bubaha ibikorwa bye bubaha imitungo ye bubaha ibikorwa akora bye buri munsi kugira ngo bimubesheho ntibavuge ngo ahandi babajyanisha tingatinga namwe rero twabikora n'agasuzuguro kabi sinzi ahandi mu bihugu bifite sinzi aho yafatiraga urugero sinzi nawe muri North Korea cyangwa ahandi ariko mu bihugu bikurikiza amategeko ntabwo ariko bigenda ibintu bica mu nzira nziza umuturage agasobanurirwa akabyumva kugera ku rwego rwo yumva ko wenda hari ariko we yumvisha abanyarwanda ko ibyo akora ariko bigomba kumera nta kundi ni wuzi ukuri ibyo ahisemo ni ibyo ntabwo ibikorwa bye bifite n'ingaruka ku buryo sinzi hari ahandi twiyeza kubivugana hatari kuri radio ibikorwa bye bifite ingaruka z'uko ubungubu aho ibihe bigeze nta nubwo tuvuge niba hari n'umuntu bafashe yakoze icyaha runaka ntabwo bicyorohera abantu kumenya ngo uyu muntu yafashwe kuko yibye umutungo wa leta cyangwa se byageze bite kuko tuzi ko imanza zo mu Rwanda zose bazikoresha mu nyungu zabo bwite impfu bazikoresha nk'ibyo by'impanuka bakavuga ngo umuntu yakoze impanuka bamwishe umuntu bakavuga ngo yarwaye umutima arapfa bamwishe umuntu yagize crise arapfa ariko byose babikoresha mu kwica abantu ku buryo ibyo bintu nibyo ujya ubona abantu Kagame ahantu yigeze kuvuga ati burya mu bantu bose mwumva bavuga ngo nitwe tuba twabishe ati harimo bamwe baba bazize natural death iryo jambo sinzi umuntu yazashishaka akaribona bivuga ko yadimitinga ko hari bamwe bamuvugaho atari bo babishe ariko ubwo bivuga ko harimo abandi bose ari bo babishe n'ibi ngibi yatesheye agaciro inzego z'ubucamanza abanyarwanda bazitera icyizere inzego z'ibikorwa remezo zakabaye koko zishinzwe kuza kureba ahantu hari amanegeka n'iki zikagira inama abaturage bakiga uburyo bajya gutura ahantu hazima ibyo bintu abaturage babitera icyizere kuko niba hari ubutaka Kagame akeneye bahita bavuga ngo buri manegeka ntabwo hashobora guturwa bakaza bakahakura abaturage ku mbaraga bakabasenyeraho bwacya ubutaka bukajyanwa n'abashumba ba Kagame ibyo bintu rero byo gutesha icyizere abaturage bagatera icyizere inzego za leta bifite ingaruka mbi ni naho ihirima ry'ubutegetsi rishingira igihe unamubwira inama y'ubusa atakwirwa gura ashobora kwicara hasi akamenya ko ari umukozi w'abaturage agatangira gufata ibyemezo bifitiye umuturage wo hasi inyungu n'imibereho myiza mbere y'uko atekereza uburyo Amerika imubona uburyo perezida w'Ubufaransa amubona uburyo bamuvuga uburyo umunyetiyopiya avuga ngo u Rwanda rwatembeye rwabaye paradizo ariko abantu bameze gutya bakubitwa abantu bakuru bafite abana agakubitirwa imbere y'abana agakubitirwa imbere ashobora kwicara se akavuga ati ndi umunyarwanda mugenzi w'abantu ni gute twese twatera imbere tukajya agaciro mu gihugu cyacu ibyo bintu atari yabigeraho Jean Paul ihirima rye riragenda risatira umunsi ku wundi kandi birenga biragenda birenga n'igaruriro uburyo igisigaye nyine nk'uko twirwa tubivuga ari uko buri munyarwanda akwiriye kuba areba ko udahaguruka ngo wirwaneho uyu munsi ni njyewe ejo ni wowe rero ni inshingano za buri muntu kugira ngo twese duhagurukire icyarimwe tubyamagane nk'ubu ibyo ngibyo bya idamangire irya mugwiza abanyarwanda bose aho bari bakagombye kuba bahaguruka bakavuza induru hakabaho mass demonstration strike ahantu hose mu mahanga yewe no mu gihugu
Nibura Kagame niba ajya kugura abanyetiyopiya bamuririmba bazakavuga ngo akora ibyiza, ariko twega abanyarwanda tubizi tugomba kujyana hose tugasobanura ko ibyo akora nta na kimwe kizima kirimo, tukamwamagara niba yaje ino akabuzwa amahemo kugeza igihe arekuriye ubutegetsi bw'abanyarwanda, ubuyobozi bw'abanyarwanda, imiyoborere akayisigira abanyarwanda, abanyarwanda bakagira ijambo mu gihugu cyabo. Urakoze Jean Paul. Ni ukoze Ngombwa Benon twari mu kiganiro uyu munsi, kandi ikiganiro cyacu kikaba kirangiriye ahangaha kuri uyu mugoroba. Mukomeze mugire ibihe byiza aho muri hose. Benon wakoze, namwe badukurikiye tubifurije weekend nziza, ko tuzongera guhura by'umwihariko gihe mu cyumweru ugitaha mu kiganiro igihe ni iki. Mwakoze kubana natwe rero. Radio Iteme yakomeje gukora ibiganiro byayo, ibiganiro byayo nk'uko mubizi mu habaho ikiganiro tuganire gishobora kuzaba muri weekend, ndetse n'ikiganiro umuntu ku cyumweru, ikiganiro cya dini cyangwa se niyoboka amatorero niyobokamana ku wa mbere, ndetse n'ikiganiro urwatubyaye ku wa gatatu. Naho ubutaha rero mugire ibihe byiza aho muri hose. Kireba kabona rikamara, ninde wakirenga giza bo bangana, ninde ubona mahari ari inzira nyayo. Yeah.